Nyarugenge mu gihugu hose niyo commune yari ifite umubare munini w'abakonseye b'abagore, ariko abagore bane bose babaye ibikomerezwa bibi mu kwica. Wa mbere ni Rosa Karushara wayobora gasigiteri ya Kimisagara, abakuru mwese muzi Karushara yari umwicanyi ukomeye cyane ku buryo anahunga no mu nzira zose abanyuraga yagiye yica. Yafataga abatutsi harabo yagiye abamba ari bazima, harabo yacaga imitwe akayimanika ku muhanda n'ibindi n'ibindi, ubugome burenze. Kimwe mu by'amateka ya jenoside yakorewe abatutsi agaragaza, muranabizi, nuko yakora mu bugome bwinshi burenze icyo umuntu ashobora gutekereza, kandi ugasanga muri buri karere hagiye hari umwihariko w'ayo mateka. Nubwo hari byinshi ayo mateka ahuriraho, ibyo byinshi nta n'ahandi biri ni mu mugambi wo gutsemba Abatutsi. Iyo tuje mu gikorwa nk'iki cyo gushyingura imibiri imaze imyaka irenga 25 tutarayibona, ko mbona uko twatsinzwe, kuko inkiko gacaca itegeko rizishyiraho ryo muri 2001 kimwe mu byo ryateganyaga icyiciro cy'ikusanyamakuru, murabizi cyangwa murabyibuka, icyo cyiciro cy'ikusanyamakuru cyasabaga ko abaturage batuye mu mudugudu cyitwaga serire icyo gihe bagombaga kwicara bakibukiranya abantu bari bahatuye bakicwa, bakagaragaza amazina yabo, aho baba bariciwe, byose amatungo byose bakabivuga n'amazu. Ikusanyamakuru icyo ryateganyaga ko mbere y'imanza hagomba kwegeranywa ukuri kuko ibintu byagenze uko ubwicanyi bwagenze. Iyo rero tubonye iyi mibiri nk'uku niyo tupashatse umwaka ushize wose mu Gahoromani hariya ikabuga, bigaragaza ko iyo fazi icyo cyiciro cy'ikusanyamakuru hari aho kitagenze neza, ko hari ababeshye, hari abacecetse, n'iryo shyirahamwe ceceka ryari rihari. Icyo tukibuke tukizirikane, kandi nkeka ko cyagombye no kugira isomo giha abadafite icyo bavuga kandi babizi. Ngiye rero mu kiganiro nyirizina, icyo natekereje kugaragaza hano ni ukugerageza kwerekana ko akarere ka Nyarugenge kimwe n'ahandi hose nk'uko nabivugaga mu kanya hari umwihariko uhasanga iyo ugiye ucukumbura mu mateka ya jenoside yakorewe Abatutsi. Mpere ku kirebana n'ubukangurambaga bwa jenoside. Kugira ngo jenoside yose ibeho bisaba ingengabitekerezo y'urwango n'iya jenoside n'ibyari ya jenoside mu by'ukuri, ikigishwa mu bantu hakagira abayakira, abayakiri bakanayikoresha. Ubukangurambaga bwa jenoside rero akarere ka Nyarugenge turabonamo ko habayemo inzego n'ibyiciro byabigizemo uruhare. Duhere ku itangazamakuru, Radio Rwanda yari radiyo y'igihugu, radiyo imwe rukumbi, ariko Radio Rwanda uretse no muri jenoside hagati n'iteka ryose ibiganiro yakoze byari ibiganiro byigisha urwango, bishyigikira amacakubiri, bishyigikira ubusumbane bw'icyo bitagamo, ndetse no mu gushyitamo abanyamakuru. Maze iminsi ari ubushakashatsi ndimo nkora kwerekana inzego za Leta, ugasanga buri gihe inzego z'iperereza zarebaga abayobozi n'abakozi bajya mu kigo kandi bakandika buri wese icyo bamutekerezaho, bagahera ku banyeshuri bariho barangiza amashuri yisumbuye. Noneho ugasanga lisiti y'abanyeshuri barangiza amashuri yisumbuye n'abakaminuza buri wese bafite icyo bamuvugaho n'aho babona yajya, bagashyiramo mu bwoko n'icyo baheragaho, kikanaka n'umuhutu, umusinga cyangwa binini. Noneho ibitangazamakuru rya Radio Rwanda rero, abanyamakuru ba Radio Rwanda nabo babaga ari abantu batoranyijwe kandi ko bemera iyo politike y'amacakubiri ya Leta byaranunguye, benshi bakanavanwa no muri universite ya Nyakinama yari mu Ruhengeri. Abanyamakuru benshi rero niyo mpamvu muzasanga ariho bari barize, barimo Ferdinand Nahimana wayiyoboraga, uwo yaranahigishaga muri iyo kaminuza, amaze no kuba umuyobozi wa Radio Rwanda wa Renfo,
akajya bariwe ufata umwanzuro n'icyemezo cyo gushaka abanyamakuru bahuje ubutagondwa nawe kugira ngo abahakazi uwabaga atari ntagondwa baramwirukanaga bakamusezerera nuko hasigaye rero abanyamakuru babi barimo ba Jean Baptiste Bamwanga uyu Jean Baptiste Bamwanga muri genocide hagati yasohoye ibiganiro bibi cyane niwe wari usigaye ayobora ibiganiro bya politike agatumira abayobozi barimo bakora genocide kubuza kubyigisha kuri radio barimo bakaramira barimo bambonye umutwa shingiro n'abandi akaba witwaga Frodoard Ntawurikura Furakamhena we yandikaga mu mvaho abazashobora kubona imvaho z'icyo gihe muzabona inyandiko mbi cyane guhera muri 90 z'uyu munyamakuru Furakamhena wakomokaga muri komine Kibirira mu karere ka Ngororero akaba n'abandi n'ubu bakiriho Augustine Karekezi ntabwo dutinya kumuvuga muzamwumva kuri radio Ijwi rya Amerika n'ubu aracyayobora ibiganiro afite icyo yigisha abantu niko abikeka ariko nyamara na muri genocide mu kwezi kwa kane kwa gatanu yayoboye ikiganiro Rutwitsi nacyo cyahamagariraga ko abahutu bagomba gushyira hamwe bakarwanya umututsi kandi bakica ngo inkotanyi aho bayibonye yose kumva umunyamakuru nk'uwo akiri kuri radio abanyarwanda bumva no kuvugira mu mahanga ni ikintu kibabaje abo banyamakuru rero ni nabo bavuyemo bagiye kuri RTLM RTLM nayo yabaye mu karere ka Nyarugenge abenshi mu banyamakuru ba RTLM abantu dukunze kwita radio Rutwitsine nabyo muzasanga baravuye muri Orenfor barakoze kuri radio Rwanda kuko Orenfor na RTLM ntibyari bitandukanye mu byukuri amahirwe bakoresheje ni ukuyita ko yigenga ariko yaba iminara yakoreshaga baba abatekinisiye bayo bose bari aba Orenfor umutekinisiye wabo ari ukomeye Joseph Serugendo wanakatiwe n'urukiko mpuzamahanga rwa Arusha akagwa muri gereza yari n'umutekinisiye wa radio Rwanda akajya akorera izo radio zombi abandi banyamakuru barimo ba Noheli Hitimana Joel Hakizimana Gaspari Gahigi Ananiya Nkurunziza abo nabo ni abanyamakuru bari kuri RTLM ariko barabaye n'abanyamakuru ba Orenfor bamwe muri bo yewe muri 94 bari bakinahemwa na Orenfor nubwo bakoreraga abo bombi bikabereka rero ko inzego za leta zitangazamakuru zagize uruhare kandi zifite icyicaro mu karere ka Nyarugenge mu gukwirakwiza ingengabitekerezo ya genocide na genocide ubwayo iyo tugera no mu mateka ya kera 59 63 muri iyo myaka usanga nanone hariya mu gace ka Nyamirambo abayoboke ba ishyaka rya Inari bari bahari baratotejwe cyane baranicwa hanyuma abapfakazi babo babuzwa amahoro mu buryo byagezaho umupadiri umugiraneza witwaga Reginald Grenier arabubakira kumumena ariko amaze kubakira kumumena abakecuru twashoboye kuganira babayeho nabi bahora muri za interrogatoire za maneko batumizwa batotezwa uyu mupadiri nawe Reginald Grenier ahagirira ingorane cyane kubera ko yafashije abapfakazi b'abatutsikazi iyo nabonye dokima ya ambasaderi wa umubiri icyo gihe noneho ageze wa muri konje perezidansi ya repubulika hano mu Rwanda bandikira ambasaderi y'u Rwanda mu Bubiligi bamubwira ko ibyangombwa bya padiri Reginald bigiye kurangira ko nibirangira batazabyongera kugira ngo atagaruka mu Rwanda gufasha abatutsi byamusabye igihe kirenga umwaka yinginga ahendahenda biza gushoboka rongera agaruka azizwe icyo ngicyo ariko abanyarwanda bajya bavuga ngo indi byaramweru na muhima uyu mupadiri Reginald Grenier yari afite undi bavindi imwe witwa Leopold Grenier uyu Leopold Grenier we yari umuparime utuzuye ku buryo bari abantu babiri batandukanye Leopold Grenier ni umwe mu bashinze ishuri ryabaga nkumba hariya mu Ruhengeri bitaga Iskapa mu manza za Arusha ni umupadiri wera yagiye gushinjura General Augustine Bizimungu ari umupadiri akavuga ko Augustine Bizimungu yari umuntu mwiza niko amuzi ko adashobora kwica nta genocide yagiyemo nyamara murumuna we mwumvise ko ubumuntu bwamurangaga Nyarugenge
uturo turagerageza kuzareba uburyo ibi byose mbabwira aha hantu hagiye harangwa amateka twahashyira ikimenyetso ikimenyetso kitabuza iterambere gukorwa kitabuza ibikorwa by'amajyambere kubakwa bakagira ikimenyetso gito kigaragaza amateka ya jenoside yaho hantu hari ahantu ha umujyi wubatse ubu ngubu ya nzu nziza uzi ko ari house presidence hahoze urwego bitaga sesera service centrale de renseignement yakorewemo icarubozo ku buryo burenze kamere capitaine Nsimikangwa Pascal nabandi niho bakoreraga muri presidence bahagiraga ibiro uwahinjiraga kugira ngo azahasohoke yabaga ari amahirwe adasanzwe no hasohokaga yahavana guhumuga buremereye umva ahantu nkaho niyo hagize uyiterambere wale bakamenyetsa hashyira kabigaragaza icyaharanze twumva byafasha no kugira ngo urubyiruko uzajye rumenya ko ayo mateka uko yabaye n'uko yagenze muri Nyarugenge nanone murumva ko ubu ni ku nzego z'ubuyobozi bukuru ndetse n'iz'umutekano habaye serivisi ya jandarume yitwaga kriminoloji iyo serivisi ya kriminoloji yahawe amazina menshi bamwe bayitaga fichier centrale kuyita fichier centrale ni uko ariyo yakorerwagamo urutonde rw'abantu babaga badashakwa na leta cyangwa se amabandi ariko urwo rutonde ruza kubangikanywa n'urundi rwo rwari urutonde rwo gukora liste y'abatutsi batuye mu mujyi wa Kigali bakanabishyira mu buryo bw'ikoranabuhanga bwa informatique ibyo byatangiye muri 1992 bitangirwa n'abasirikare bajandarume b'abafaransa bane bari bayobowe n'uwo kwari major icyo gitwaga major Michel Robardet uyu Michel Robardet ubu ari mu Faransa yaratashye iwabo yirirwa abuza amahoro umuntu wese utinyutse kwandika agaragaza uburyo jenoside yateguwe uko yakozwe kwerekana uruhare rwa leta Habyarimana ariko cyane cyane no kugaragaza uburyo abafaransa bafashije iyo leta yirirwa bajyana mu nkiko hari umugabo witwa Emmanuel Katier n'ubu mu cyumweru gishize hashize ibyumweru bibiri yari mu nkiko ahitwa Nime aburana n'uyu mugabo amuhora gusa yuko yagaragaje ko izi liste z'abatutsi zateguriwe muri gendarmerie muri service ya criminologie yavugwaga n'abajandarume b'abafaransa kandi bazwi harimo nawe kandi gitangaje ugasanga urwo rukiko rwa Nime umuciro urubanza ni nawe n'umwe mu ba expert b'urwo rukiko nyirizina n'umuhungu warukoramo ku buryo n'uwe Emmanuel Katsi yagerageje kugaragariza urukiko ko uwo muntu adashobora kuba umuburanyi nyawe igihe akora muri urwo rukiko ariko rubitesha agaciro izo liste nababwiraga nizo guhera muri 1993 mu mpera za 1993 ariko cyane cyane mu 1994 mu kwezi kwa kabiri zatangiye gukoreshwa bareba aho abatutsi batuye cyane cyane abari bafite imirimo n'abacuruzi bakomeye kugira ngo kubica bizaborohere hifashishijwe izi liste zakorewe mu service ya criminologie yari yashyizweho n'abafaransa ariko ikaba no mu majandarume babagamo harimo na major Munyakazi Laurent aka karere yari komine Nyarugenge wayiyoboraga ubwo ngeze mu nzego z'ubuyobozi bwako yari uwitwa Bizimana Yohani amazina yarasa n'ayanjye kiboraho ni Damascene gusa ariko uyu Bizimana Jean nawe kandi yari umuburumesi mutoya yari afite imyaka 38 muri jenoside ariko nawe yamaze abantu ubu we aranakatiye yaraburanye aratsindwa icyaha kiramuhama akatiye igifungo cya burundu afungiye muri gereza ya Nyanza Impanga wajya noneho ku buyobozi bwa prefecture y'umujyi wa Kigali Colonel Tarisisi Renzaho niwe wayoboraga nawe wari umusirikare mukuru agafatanya ubuyobozi bwa prefecture no kuyobora icyitwaga autodefense civile autodefense civile yari amatsinda yashyizweho kugira ngo akwize intwaro mu baturage kandi atoranye abo bitaga abahutu b'ibikorokoro kugira ngo bashobore kwigishwa izo ntwaro no kwica buri prefecture yagiraga umusirikare mukuru uyobora ikibito autodefense civile Colonel Renzaho nawe yabifatanyaga kuyobora prefecture ndetse akayobora n'iki cyitwa autodefense civile wasangaga hose mu gihugu Gitarama yaborwaga n'uwitwa major ukurikiye Yezu Jean Damascene ibutare ikayoborwa na Colonel Alphonse Ntaziryayo
ndetse yafatanyije na Colonel Simba ariko Simba baza kumushinga cyane cyane gikongoro waje cyangugu ikayoborwa na Colonel Claudius Singira nkabo nahandi nahandi nababarondorera muri prefecture yagiraga uwayo kandi bose baraba ofisiye bakuru guhera ku ipeti rya majoro kuzamura uyu tarisisi renzo ngira ngo murabizi kubwa mahirwe urukiko mpuzamahanga rwa Arusha rwaramukatiye ku itariki ya mbere z'ukwa kane 2011 igifungo cya burundu Nyarugenge mu bigo bya gisirikare yari ifite ikigo cya gisirikare gikomeye kiracyazwe n'ubu ngubu ka Kigali n'abana bari bataravuka n'ubu buhaje ari muri kiste amazina ariho arahinduka ariko baracyavuga ka Kigali iriya ka Kigali yabereyemo amarorerwa menshi yari ifite niho abaga basirikare benshi hanyuma igakurikirwa na Kanombe mu rwego rw'umubare ariko bari bafite batayo imwe muri batayo zari zikomeye yitwaga batayo de reconnaissance cyangwa se ni nka batayo yari ishinzwe ubutasi iyi batayo yayoborwaga n'umumajoro uvuka muri Kigali ngari muri komine Musasa witwa François Xavier Zwoneme akungirizwa na kapiteni Innocent Agahutu uvuka icyangwa aba basirikare bombi baboneshejwe n'urukiko mpuzamahanga rwa Arusha kapiteni Innocent Agahutu akatirwa imyaka 20 aza gufungurwa itarangiye Zwoneme yakatiwe imyaka 20 hanyuma bigeze mu bujurire wa mucamanza Meron wa gukora barekura nawe aramurekura ariko yibatayo nimwe niho hantu hagiye hakorerwa itotezwa iyicarubozo kimwe n'iryaberaga muri criminology komisiyo ya y'u Rwanda y'izuba rwa Faransa muri genocide muzi yari yaritirinda kwigendera mu cyo yoboraga mu bushakashatsi yakoze twabonye inyandiko za procès verbal zigaragaza uburyo Colonel Bernard Kisak wari umusirikare wo mu Faransa ushinzwe ubutwererane muri ambasade mu Faransa yafatanyaga n'abo bofisiye ndiho mbabwira mu gukorera interrogatoire abatutsi babaga bafashwe mu bitwaga ibyitso bikabera muri ka Kigali bamwe baranahicirwa bamara kwicwa bakajya kubajyana muri morgue y'ibitaro bikuru bya Kigali byitwa ko ngo bishwe n'indwara kandi nyamara bazize inkoni n'indembo n'indembo bakubitishaga n'ibindi byabaga byakorewe aha ngaha iki kigo cya ka Kigali nanabyibutse murabizi ni nacyo cyicuyemo abasirikare 10 b'ababirigi bari barinze nyakwigera ministre Gatwiringi Imana kandi abamwishe nabo bavuye muri ka Kigali ni naho mu ijoro ryo ku itariki 6 z'ukwa kane indege ya Habyarimana igipara guhanurwa habereye inama nini yewe na Colonel Bagosora yo kugena uburyo genocide igiye kwihutishwa genocide yari yarateguwe ariko mu gutangira kuyihutisha inama ya mbere yabereye muri ka Kigali hafi ijoro ryose ryo ku itariki 6 hariya mu karere ka hafi ya Nyamirambo uzamutse kuri mo Kigali bari barahashyize batayo yindi ya gisirikare ikomeye yitwaga batayo Huye iyo batayo Huye yabanje ikibungo n'iryo zina n'iryaho yabaga ikibungo noneho bayizana muri 93 inkotanyi zibutse igitutu muri bukako ari bw'inkotanyi zaje zikagera hari ishyorongi noneho batayo barayizana kugira ngo ifashe abasirikare bari muri Kigali ariko iyi batayo impamvu nyivuze igice kinini cyane cy'ubwicanyi bwakorewe Nyamirambo kuri paruwasi mu bafurere kuri stade Mumena mu bice bya Nyakabanda biryogo cya hafi aba basirikare bagizemo uruhare rukomeye cyane mu kwica abantu bayoborwaga n'umumajoro ubu ngubu ba mu Bufaransa witwa Faustin Ntirikina uyu majoro Faustin Ntirikina yari yari n'umuntu wize yari majoro akaba na engineer ibintu bya tekiniki ku bijyanye rero n'itangwa ry'intwaro noneho muri financement y'intwaro akarere ka Nyarugenge kubera imiterere yako kubera inzego zari zihari ni naho usanga amafaranga yakoreshejwe mu ntwaro igice kinini cyaravuye kuri buriya butaka nubwo yari aya leta amabanki manini akomeye niho yari ari duhereye kuri banki ya Kigali na n'ubu yitwaga Bakari yayoborwaga na Pasiteri Musabe Deseri
izo banki zose niho zari ziri kandi abaziyoboraga bose bari abantu bo mu kazu abahutu b'intagondwa bari baratoranyijwe kugira ngo bafashe mu gutanga amafaranga yahawe interahamwe mu igurwa ry'intwaro no mu kuzigisha guverinoma y'isi y'abatabazi gufasha yari yobowe na Kambanda murabizi iyo guverinoma nayo yashyiriweho ku butaka bw'akarere ka Nyarugenge ibyo byose nyarwanda nagenda bibaha murabona ni ibimenyetso byinshi byerekana uburyo kariya karere nyakubaha meya ni umurage mubi babahaye bisaba kurandura ariko habereye ibintu bibi cyane mu izi nzego zose iyi guverinoma y'isi y'abatabazi y'abicanyi yashyizweho ku itariki 9 z'ukwa kane 1994 ishyirirwaho hari ambasade y'abafaransa biyoborwa na ambasaderi Jean-Michel Marlot ni nawe wagize uruhare mu kugena abaminisitiri bajyaho deja bakanatubwira ko abajyagaho yagombaga no kubemeza ariko niho yashyiriweho rwose iranaho birahakorera yari igizwe n'abaminisitiri 22 muri abo baminisitiri 22 bari bagize iyi guverinoma 15 bakurikiranywe n'urukiko mpuzamahanga mpanabyaha rwa Arusha 9 muri bo icyaha cya jenoside kirabahama amazina yabo ngaya Kambanda Jean wari minisitiri w'intebe wahanishwe icyaha ahanishwa igifungo cya burundu Edouard Karemera wari minisitiri w'ubutegetsi bw'igihugu Eliezer Niyitegeka wari minisitiri w'itangazamakuru Emmanuel Ndindabahizi wari minisitiri w'igenamigambi n'imari imari n'igenamigambi Jean de Dieu Kamuhanda wari minisitiri w'amashuri makuru n'ubushakashatsi Kalisa Nzabonimana wari minisitiri w'urubyiruko n'amashyirahamwe aba bose mbabwiye uko ari 6 bahanishijwe igifungo cya burundu hakaba abandi Augustine Nyirabatware wari minisitiri w'imigambi ya leta igifungo cy'imyaka 30 Bonera Nyiramasuko wari minisitiri w'abagore igifungo cy'imyaka 47 Kaliste Kalimanzira nawe wabaye minisitiri w'ubutegetsi bw'igihugu muri jenoside habaye abaminisitiri b'ubutegetsi bw'igihugu babiri habanje Kalimanzira hanyuma asimburwa na Karemera kuko yayoboraga Munyazesa Faustin yari yahamye muri Tanzania Karimanzira kati imyaka 25 yanaguye muri gereza afunze hanyuma n'undi mu minisitiri na Agnes Ntamabyariro wari minisitiri w'ubucamanza unakibaza n'imanza bacaga icyo gihe zarizo uyu we afungiye hano mu Rwanda na urukiko rukuru rwamuhamije icyaha cya jenoside Agnes Ntamabyariro Anyese Ntamabyariro mubwiraho gatoya abo wenda twari kumwe dushyingura ikarongi ku itariki ya mbere uzwa 7 murabyibuka namuvuzeho niho avuka avuka muri komine Mabanza yagiyeyo muri jenoside hagati ahageze asanga kuri bariyeri ntera hamwe ziriho zica abantu bakuru n'abasore n'inkumi ariko zirasiga utwana murababwira ati ariko se muri abaswa murica abo bantu bakuru mugasiga abana kandi ari b'ejo bazabasimbura timubari bumuheraho ntimugire n'umwe musiga ubwo utwana nabwo bajyaho bararimbura ni umugore aburana nibuka ko nigeze kujya mu rubanza rwe kimwe mu mpamvu yatangaga agaragaza ko ngo ari umwere yaravugaga ati yewe data yari umuhutu ariko mama akaba umututsikazi ntabwo nashoboraga gukora jenoside kandi muri gihe harimo amaraso y'abatutsi ariko nyamara ntabwo ari byo iyaba umubyeyi koko aba yarakoze atyo ariko siko byagenze aba mwicanyi ruhara harimo abandi baminisitiri babiri Augustin Bizimana wari minisitiri w'ingabo aracyashakishwa mu rukiko mpuzamahanga rushakisha Gaspari Ruhumuriza wari minisitiri w'ibidukikije aba mu Busuwisi Abasuwisi bavuze ko ngo ibimenyetso u Rwanda rwatanze bidahagije kugira ngo abe yajyanwa mu nkiko ngo ntibihagije kandi nyamara kuvuga ngo ibimenyetso ntibihagije ubwabyo ntibyumvikana kuko duhereye ku rubanza rwa Kambanda Arusha wari minisitiri w'intebe yemeye kandi ahamwe n'icyaha cy'uko guverinoma yose yarayoboye yagize uruhare mu gutegura no mu gushyira mu bikorwa jenoside guverinoma yose byashoboka bite ko minisitiri w'intebe ahanirwa ko guverinoma yakoze jenoside ko inama zose zakorwa zateguraga zikanashyira mu bikorwa jenoside hanyuma minisitiri bamwe icyaha kikabama abandi bakababera harimo n'abajyanye nawe i Butare nka Justine Mugenzi Gitarama Kibuye gutanga intwaro no kwigisha uko jenoside igomba gukorwa
birabereka ko urukiko mpuzamahanga rwa Arusha hari ibyiza bikeya rwadukoreye ariko hari n'ibibi byadusigiye kugira umwe umuntu nka mugenzi n'akaga gakomeye. Ikindi twavuga mu karere ka Nyarugenge reka noneho nze ku madini niko abapadiri n'abapastori baraha amadini nayo ashinzwe kutwigisha ubutabera urukundo imana amahoro ariko hariya niho hari icyicaro cy'amadini menshi cyangwa yose yari akomeye muri iki gihugu ariko abasenyeri cyangwa abayobozi b'ayo madini n'amatorero icya mbere bashyigikiye politiki yose uko yari imeze ya Habyarimana no guhera kuri Kayiba yose kuvuga ivangura irondabwoko urwango iyo politiki barayishyigikiye duhereye kuri Musenyeri Vincent Nsengiyumva wari arikepiskopi wa Kigali yamaze imyaka irenga icumi ari muri komite nyobozi ya MRND ayobora komisiyo y'imibereho myiza y'abaturage. Kimwe mu byemezo iyo komisiyo yafashe kwari ukwemeza ko ikumira ry'abatutsi mu mashuri ari ryiza ko ngo rigamije gukosora amakosa ya kera ko ngo rigamije kurwanya akarengane kandi rikumira abana ribabuza kwiga bazira icyo bari cyo. Nagiye mfata abandi noneho n'abasenyeri b'andi matorero nka Musenyeri Adoniya Sebu Ntunguri wayoboraga diyosezi ya Kigali itorero ry'Abangirikani ndetse n'uwari umwungirije witwaga Jonathan Ruhumuriza. Aba bashumba bombi nabo bakoranye bya hafi n'iyi Leta ya Habyarimana ndetse nyuma ya Jenoside Jonathan Ruhumuriza we yaragarutse banamuha kongera gusimbura Sebu Ntunguri kuba ari we uba umuyobozi mukuru w'itorero ry'Abangirikani. Haba impaka nyinshi nagiye mbona inyandiko zitandukanye z'abakristo b'Abangirikani babyangaga n'abandi babyemeraga biza kugeraho ubwe yanditse ibaruwa ku itariki 5 z'ukwa 8 1994 asa nk'uwiyerurutse asaba imbabazi ariko muri iyo asaba imbabazi ngo kuko yagiye mu izo nzego ariko mu ibaruwa ye nta na hamwe yemera Jenoside avuga ko habaye icyo yitaga tragedi ni ukuvuga akaga habayeho akaga urwanda rwahuye n'akaga ako kaga katagira izina aracyari Musenyeri kandi ni nyuma ya Jenoside. Pasiteri Michel Twagira Yesu we yayoboraga itorero rya EPR diyosezi ya Kigali ariko Jenoside yabaye ari ikirinda harakomeye ku bantu bo mu itorero rya EPR kuko niyo paruwasi ya mbere yashinzwe mu Rwanda mu mwaka wa 1994 niba ntibeshya bashingiwe ikirina. Uyu rero Michel Twagira Yesu yari ahari Jenoside itangira ihakorwa ku itariki 14 z'ukwa 4 agira uruhare mu kwicisha abapasiteri bagenzi be kuko hari inama bari bahakoreye abatutsi n'imiryango yabo barimo umuryango wose wa pasiteri Mugemera Aaron Mugemera biciye umugore n'abana barindwi bose bicirwa ikirinda uyu mukuru w'idini rye ari mu babigize mu ruhare. Undi navuga we ukiriho wenda zanjyana mu nkiko ejo kuko arabikora cyane n'uwitwa Pasiteri Joseph Nsanzurwimo. Uyu Pasiteri Joseph Nsanzurwimo yari umuvugizi w'inama y'abatorero y'abadivantisi umunsi wa 7 yamaze igihe kinini akomoka icyangwa abantu bita igihundwe ubu ngubu aba mu Bubiligi nabwo umuntu wese utinyutse kugaragaza amateka ye niyo mpamvu uze ni kunjyana mu nkiko wenda n'ejo yabikora umuntu utinyutse kugaragaza uruhare rwe muri Jenoside ibyo yakoze bucya yamureze. Hari na televiziyo yitwa RTBF ni televiziyo y'Ababiligi ya Leta abanyamakuru bayo bigeze kuza baracukumura uruhare rwe banagaragaza n'uburyo mu Bubiligi yashinze irindi torero ariko iryo torero ugasanga rigizwe n'abajenosideri n'abakwiza ingengabitekerezo ya Jenoside bakabikora no ku munsi wo gusenga buri cyumweru akoranya abantu barenga 1000 mu mujyi wa Buruseli muri iryo torero rye ariko iyo televiziyo nayo yayijyanye mu nkiko aranayitsinda ayitsindisha ingingo imwe kubera ko mubo abanyamakuru bari bagaragaje bafatanyije nawe harimo prefe Bagambiki Emmanuel wari prefeture ya Cyangugu wishe abantu cyane muri Cyangugu yanagiye Cyangugu amaze kwica abandi batutsi mu Bugesera niwe wari supreme ko ari prefe wa Kigali ngari ariko urukiko mpuzamahanga rwarushaho mugira umwere noneho bituma uyu pasiteri aravuga ati
muranshinjanya n'abagambi iki kandi bagambi cyaragize umwere biravuga ko muriho muharabika ibyemezo by'urukiko noneho bituma abanyamakuru batsindwa kuri ako kantu konyine ariko uyu mupasteri nawe ni umuntu w'intagondwa utari mwiza na buke na n'ubu ugikomeje iyo ngengabitekerezo ya jenoside mu kuyigisha kwikwirakwiza mu banyarwanda ndetse n'abanyamahanga bari mu mahanga idini ry'abayisilamu cya jenoside kirangira hari abantu bajyaga batubwira ngo abayisilamu ntibishe ugasanga barabijyana cyane kuri kiliziya gatulika n'aya matorero yandi ariko nyamara si byo aya madini yose yagize abajenosideri agira n'abantu beza yose agira abantu barwanyije ingengabitekerezo ya jenoside bamwe baranabizira afite yagize abantu b'intwari ariko yagize n'abicanyi abayisilamu rero naho barimo mu bayobozi b'interahamwe harimo abayisilamu tunafashe urugero rumwe gusa uwari uyoboye ikinyamakuru cyatwije urwango ngeze hasani ntabwo ari umunyagatulika si umuporosi ni umuyisilamu bigaragara rero yuko n'aya madini yose abari bayarimo uruhare nabo bararufite ariko ku musozo rero ndagira ngo ngaruke noneho ku nzego z'ubutegetsi nakoresha amagambo yabo inzego z'ubutegetsi bwa komine ya Nyarugenge nagerageje gushaka nubwo umwanya nari mfite mu gitondo bari muke nsanga hari abajyanama ba komine abo bitaga abakonseye abakonseye umunani mu bari menya bari cumi n'umwe niba ntibeshye umunani bose bakoze jenoside ngiye kubanyuriramo umwe ni Karekezi Amuri Karekezi mwumva ko nawe ari umuyisilamu niwe wayoboraga umurenge wa Biryogo yari umujenosideri ruharwa arimo ayoba ubwicanyi muri uwo murenge we yari ashinzwe Nyirimanzi Gregoire wayoboraga umurenge wa Nyakabanda ari naho iyi mibiri yavuye nawe uyu ni umwicanyi ukomeye ubu we hari n'ibyaha yemera bikaba byaratumye inkiko zimworohereza zimukatira igihano cy'igifungo cy'imyaka 30 arangiriza muri gereza ya Nyanza uwitwaga Mbyayehe Gahuriyehe yayobaraga segiteri ya Nyarugenge hariya mu mujyi hagati uyu ari mu bayogoje cyane cyane hariya mu mujyi hagati muri quartier commercial ndetse n'ahandi akanagira uruhare mu gutanga imbunda nyinshi we rero yari afite n'abahungu be yabishoyemo cyane afite abahungu be babiri baba yabicanye nabo bakomeye uwitwaga Gervas Murangira bahimbaga Rasta ndetse na Murengezi Gaburiyeli bitaga Gabi aba bahungu barazwi cyane mu bwicanyi i Nyarugenge bw'uyu mukonseye Mbyariyehe undi mukonseye ni Mbonyimana Stanislas wayoboraga segiteri ya Gitega uyu we bamuhimbaga akazina kitwa Pepe Kare yari umuntu munini uzi ko umurembye Pepe Kare ni umunyekongo munini uyu bari baramuhaye ku kazina bikanatuma amenyekana akanarikoresha mu kwica kubera iyi notoriyete yari afite tugeze rero nanone ku bakonseye abajyanama b'abagore Nyarugenge mu gihugu hose niyo komine yari ifite umubare munini w'abakonseye b'abagore abajyanama b'abagore bane ariko abagore bane bose babaye ibikomerezwa bibi mu kwica uwa mbere ni Rosa Karushara wayoboraga segiteri ya Kimisagara abakuru mwese muzi Karushara yari umwicanyi ukomeye cyane ku buryo anahunga no mu nzira zose abanyuraga yagiye yica yafataga abatutsi hari abo yagiye abamba ari bazima hari abo yacaga imitwe akayimanika ku muhanda n'ibindi ubugome burenze wayoboraga segiteri ya Rugenge Nyirabagenzi Odeta nawe muramuzi mu bwicanyi hariya mu Kiyovu kuri za Sainte Famille kuri Sera n'ahandi hariya kuri Saint Paul Euphrasia Kamatamu wayoboraga Muhima uyu nawe yabaye umujenosideri munini ukomeye ndetse we uyu Kamatamu biranatangaje kuko yari umuntu mu gitondo yazindukiraga mu misa za mu gitondo yajyaga mu misa buri gitondo ntiyayitangagamo
agahora yamayisha kure ariko mu bwicanyi ibyo yakoze ni bibi cyane abafaransa baramugani bakunda gucavuga ngo la bine ne fait pas le moine naho kuvuga ngo umwenda si ugira umuntu urugero rwa karushara nako rwa kamatamu ni rumwe mu bigaragaza we yaguye muri gereza arwaye Kigali icyo nsoreza aho rero ahangaha nanone cyerekana uburyo hano muri mu cyari akarere ka komine ya Nyarugenge habaye ibikorwa bibi bya jenoside nitotezwa n'akarengane kakora abacuruzi b'abatutsi hari abacuruzi b'abatutsi batari bakeya ubucuruzi n'umwuga b'abatutsi bakunze guhungiramo bigeraho bamwe bashobora no kugira amafaranga inkotanyi yari zimaze gutangiza urugamba rwo kubohora igihugu bigeze mu kwezi kwa 11 1990 hagiyeho itsinda ryashyizweho na komine Nyarugenge ryari rigizwe n'abantu batanu ngiye kubabwira barimo uwitwaga Uganishuri Joseph wari umu inspecteur w'ubucuruzi muri Kigali Urugema Loyizi wari inspecteur wungirije w'ubucuruzi Lieutenant Barinda Juvenal wari OPG wa gendarme mu mujyi wa Kigali Bagomera Jean Pierre wari warigeze kuba burugumestre wari burugumestre wa Nyarugenge icyo gihe waje gusimburwa na Bizimana Yohani ndetse na Myarihe Gabriel nababwiye wari konse wa Nyarugenge none iri tsinda icyo ryakoze ni iki ryakoze igikorwa cyo kubarura imitungo yose y'abatutsi bari bafite muri karitsiye Mateus n'ahandi none basaba yuko urukiko rushyiraho ordonnance icyemezo cyo gufatira iyo mitungo bavuga ko iyo mitungo ngo igurishwa amafaranga avuyemo akajya gutunga inkotanyi noneho za stoke zo bazihimbira ko ngo izo stoke ngo abacuruzi b'abatutsi bangaga kuzigurisha abahutu kugira ngo bazicwe n'inzara inkotanyi zizaze zibihasange bibatunge kandi nyamara barabifunze bituma amatariki siyajyamo cyane ariko hafatwa ordonnance yo gufatira iyo mitungo y'abatutsi 13 amazina yabo dore ni Shadrack Kamanzi na Hiro Jean Bosco Musoni Tito Rumongeroje Rwakara Hermogene Ntakiruti nka Jean Bayigamba Alexis Kayihura Claveri Kaberuka Loise Ruhamyambuga Paul Wabahora na Deo na Kirenga Edouard ibitungo byabo imitungo y'abari bafite hano irafatirwa na leta babinyujije mu cyemezo cy'urukiko kandi icyemezo cy'urukiko ingi mwanya na kibasomera Colonel Renzaho yandikiye perezida w'urukiko rw'emezo rwa Kigali amubwira uburyo agomba kwandika icyo cyemezo amagambo agomba gukoreshwa na perezida w'urukiko abyandika koko uko Renza bari yamwandikiye ikabereka rero ko ikijyanye n'ubwigenge bw'ubutacamanza ntabwo ari buhari kukirabana n'intwaro rero mu karere ka Nyarugenge hari raporo imwe mu zo twashoboye kubona nibwira ko hari nyinshi segiteri nterahamwe zari zifite imbunda zaha nka segiteri Gitega raporo yakozwe na konseye igaragaza ko hari imbunda 32 zari zarahamwe nterahamwe muri sere yitwaga Agatare imbunda 31 zahawe nterahamwe muri serire ya Biryogo imbunda 27 zahawe nterahamwe muri serire ya Kinyange 26 muri serire ya Gabiro 18 muri serire ya Rugunga 15 muri serire ya Kigarama 6 muri serire ya Muduha 4 muri serire ya Gacyamu akavuga ko hari n'abandi bantu 20 atavuze amazina nabo bahawe izo mbunda na konseye ubwe iyo uteranyije izi mbunda ziri muri raporo imwe gusa zahawe interahamwe zo muri segiteri Gitega niyo mbunda 179 bazibahaye mu ntangiriro mu mpera z'ukwezi kwa 12/93 bazikomeza 94 mvuga ko kwica byageze bafite amasasu imbunda n'ibikoresho byayo konseye Karushara nigeze kubabwira we muri raporo yakoze Kimisagara yavugaga yuko imbunda yibuka kuko nyari kubera ubugome n'ubusazi yari afite hari byamurengaga bavuga ati imbunda nibuka natanze ni 39 none bakanandika bati icyitonderwa hari abafite izindi mbunda ntashoboye kubona kubera impamvu zinyuranye ubwo ni ukuvuga ko atari yashoboye kubabona kugira ngo ababarure atange amazina yabo ariko bari bahari bo nsoza rero nagira ngo ibi ni ibimenyetso bike rwose nyakubahameya bagaragariza uburyo jenoside yakorewe
abatutsi muri Nyarugenge yakora mu buremere inzego kandi zose nta n'umwe rusigaye bigira mu ruhari abashimye igikorwa karere kakoze cyo kwandika amateka twizera yuko umushakashatsi mwabihaye azabikora neza hari byaduhaye turasoma tugaragaza ibikwiye kunozwa kugira ngo amateka ashobore kugaragara anabikwe nkaba narakangurira inzego zikoresha abashakashatsi mu kwandika amateka kujyamo reba abashakashatsi babishoboye hari abashakashatsi bubatse izina ntibanyumve nabi ariko hari ubushakashatsi bakora bujyanye n'aya mateka bahabwa n'uturere za minisiteri ugasanga barabufufeka pe usanga barashaka gukorera amafaranga ariko ntibinjire mu gikorwa cyo gushakashaka aya mateka ngo bayandike bayagaragaze kubona birababaje kandi ugasanga nibo bagenda batsindira amasoko yaho hafi hose bikwiye rwose ababikora kwita kuri iki gikorwa kuko aya mateka nituyandika ni uwe mu mwarege mwiza tuzaba dusigiye abana n'urubyiruko mugira amahoro murakoze.